Rukundo nsanga amahoro antuza, buranga bw'urukundo nirata inshinga, bwihisho bw'umuneza nasanze ijabiro, ibwimahore mbangira ibanga ngendana, rukundo ntazahaga guhaga imboni, urankundira unyumva uko niyumva. Uko wiyumva ndabyumva Rukundo, kandi ubuzima bwanjye ndabugutambira, ndakeka aricyo gitambo natamba kugira ngo ubashe kubaho neza. Ntabwo Mana Nyamwigema aranze ariyima ngo agiye gushaka uwo yimitse, gusa ubuzima mbusizeho hejuru ku karubanda rwose. Singiye kurata uwo nakunze gusura bizi kuri igitego mu bandi, nkwiye kujya nsingiza mu gitondo nkakubwira ati waramutse, nkuhobeye cyane nkukanurira nk'inyaruhongori. Ngaho nkundira umbwire ati My love, nzagukunda mu museso nko mu mashoka mbiririmbe, ku gicamunsi mbinyigimbe, ugorobe nyirangamiye ya nyangera baririmba mu majwi meza y'amasimbi na ya makombe ya rugamba, cyangwa nikirize nyina w'inganzo mvuga iminsi ameze imiryango. Ndagukunda cyane bihamye, mu kubaho kwanjye ni nk'impamo, ni wowe mpamvu mpagaze ibitego. Tuma ryama nkarota Imana, nkajya kubyuka unuzi neza. Nzagutuza hamwe ibi bituza narindishije ibyuma by'imitamiwa, ndamaze niba nkukunda nkakabya. Igitego nsinda nkirahira intsinzi, ni wowe nsinzi natsinze, ni wowe nimitswe mu butware, ubutware bumbera ubutwari. Ndagukunda rwose, naca ku ruhande, amaso yanjye nyahanze iwawe. Ndagukunda rukunda ko si ugukunda gusa, mba ndakunze gutera intambwe ndatarataza, ngiye kuzamuka umusozi w'impinga, ngiye gushaka uwo nakunze byuzuye. Gusa disi yarandi hafi, dore ko nari mu rubuyero ngenda nshakisha abandi baza abandi ba mu rukundo, kandi nta n'impuhwe bamfitiye, bashaka kuncecanga bakansubiza ahaga. Urukundo, rukundo ryanjye, ita ku byacu, ntiwite ku badutanya. Ndagukunda, iryo si ikosa nakoze, kandi kugumana nawe ntabwo byantera ipfunwe. Ndagukunda rwose ako Mana. Bishe ubugambo bitonganya ngo ntibashaka ko njye nawe duhura, nta nubwo bashaka ko duhuza, ariko njye ndagukunda, simfite no guca ku ruhande mwenyurira. Disi ndabizi neza ko biratangira birabarya, iryinyo bariheza ku rindi, batangira guhekenya nk'umwezi w'izuba uturuka ku musozi. Icyo gihe nanjye mba ndicaye, ubwo nanjye mba ndarebera hirya. Urukundo nagukunze rwose ntirufite no guhinduka, kandi n'icyaruhindura cyose ntabwo kizigera kidusha, kuko ndagukunda byuzuye. Icyo gihe nafashe umuhanda njya kureba uwo nakunze, uwo nguwo nawe asigara yitonganya ngo nakwiye kuzaba uwanjye, kandi nanjye disi nari nzi ko tugomba kuba umwe. Urukundo namukunze ntabwo ntirugira amagerezo cyangwa aho rurangirira. Icyo gihe nzafata urugendo rurerure ngende, rukundo sinzigera ngusiga. Ko ngaho nkundira nanjye nkubwire ko ngukunda byuzuye, bityo disi ntuzigere wijena, kandi disi nzaguteranije kije kirizajya rigufata umutima, bityo ukumva ko ukunzwe, kandi nanjye nkagukunda byuzuye. Urukundo wiyumva ute? Ngo ibyo rwose simbishaka kubabona mugenda, simbyifuza wowe ko rwose nawe wadutanya, kandi ndamukunda byuzuye. Muhobera numva ibyiza byakumunza umubiri, bityo nanjye nigumire mu isi yacu, isi yacu yaba ariyo ya twembi, kandi kugukunda ni indahiro, kandi nta n'uwo mbishe.